Aganda kazi na kama kanja. Reka tusubire. Aganda kazi na kama. Nawe kumenya ko byakunani. Atakana na kazi na. Uri kugenda. Uri kugenda. Umunyane ni umuntu unyuma na mwiyo. Rero ubwo buzima bwo kuba mpagarariye groupe nyinshi zisenga n'iki byatumye ngabanye nyine guhura cyane n'abakobwa no kubyitaho cyane ngamwa kuri kose ndafocusing ibintu runaka numva kitari cyambere y'amasoko ngamwa yestwaye kaze ku Mpinga TV nizere ko mukomeje kumererwa neza cyane. Buri gihe dutangira tuvuga yuko muri mu mpande zitandukanye kubera ko dusa amahirwe yuko abantu bari ku isi hose byibuze aho umuntu hose ari ku isi abafite kuba ari buze kuba ari budukurikire. Impinga TV rero tugiye kubana n'umutumirwa muri aka kanya itwa Mariari, niryo zina abantu benshi bamuzi waraza kutwibwira ku buryo burambuye turi ku munsi w'isabukuru ye. Reka turatumwifuriza isabukuru nziza Maneri. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Maneri. Happy birthday to you. Oh, thank you. We're just in a pretty much. Thank you. Yes, the character. Now, if you like, you can subscribe. Kugira ngo bazari bakurikirana n'ibindi biganze turakwakiriye ku Mpinga TV. Murakoze cyane. Umeze neza. Ndashimana cyane. Abona fresher. Byoheje bisanzwe. Cyangwa ni indwara. Sinzi ko nabivuga ko nyine ni umuntu w'Imana. Ni indwara. Turi kwa Maneri mu rugo, ni ahantu haturangaje. Cameraman araza kudufasha kugira ngo tuze gusangiza abantu uzanafasha nk'umuntu ushaka kugira ngo umufashe nawe. Saloye. Ni ubikora ni madamu. Hoya urumva hari igihe umuntu aba ari ibintu akunda akabyitaho cyane kandi akabikurikirana. Ntabwo waba ugiye gukora nk'inzu yawe rero ariko numva ufilinga ku tuntu twiza runaka ubere kudushyiramo. Madamu nyine turayifashanya ariko ahanini nyine usanga ndi ari ibintu biri muri wowe biri kugendamo. Maneri ni protocol abantu benshi bajya mubona mu bitaramo bitandukanye. Ni umwe mu bantu bafashije za amatsinda abahanzi ku giti cyabo mu bitaramo kandi ubikorana imbaraga cyane. Ari igihe negeze kuba atashye ndavuga ngo ntabwo ndi bugere natanye interview yawe burya umuntu akora neza azajya abishimirwa. Yes, areka noneho twinjire mu buzima bwa Maneri. Maneri, kuri uyu munsi ni isabukuru yawe itariki ya mbere z'ukwezi kwa gatandatu. Niho wabayeho, niho wavutse. Bivuze iki ku buzima bwawe? Murakoze. Uyu munsi wo ni amateka akomeye njyewe mu buzima busanzwe. N'ubundi isabukuru yanjye cyangwa se anniversaire muri rusange niyo bonani njyewe nzi, niyo ntekereza. Itariki ya mbere y'ukwezi kwa mbere ni ibintu bisanzwe abantu bose baselebratinga, ariko njyewe niwo munsi nzi ndamba ndangije umwaka ntangiye undi. Ni igihe, ni umwanya mpa agaciro cyane mu gutekereza ubuzima bwanjye, gutekereza ibyo ngezeho, gutekereza n'umuntu bw'Imana kuri njyewe. Iki kintu gifata umwanya wanjye munini cyane. Rero hari byinshi cyane umuntu aba yibuka guhera mu bwana bwe, umuntu akivuga kugeza uyu munsi. Njyewe mbihuriza ku munsi wa anniversaire. Niyo utamfetera ngo uzunzanire keke ngo ugire gute, njyewe mu mutima wanjye umuntu ari wahamagaye, abantu bari kumpamagara cyane, ambwiye anyibutsa ukuntu ngo niyo ntawa mu munezero njyewe mwishakamo. Icyo kintu yakimbwiye ntabwo numvaga wenda ashobora kuba akizi, ariko njyewe ndabizi neza niyo naba nta muntu n'umwe uri hano, niyo nabahamagara, niyo nta n'uwanyandikira kuri anniversaire yanjye. Njyewe ndihagije kunezerwa kuko nibuka byinshi cyane murimo w'Imana muri njyewe. Ukuboko kw'Imana kuri njye kwagaragaye cyane, kwaragaragaye ku buryo uyu mwaka ushize undi ukaza nibuka ibintu byinshi. Rero umunezero wanjye nyine urahari, uri full full ariko so ndishimye cyane kuko uyu munsi. Yes, urumva. Reka noneho mpite ari aho ngaho mpita ntangirira. Uyuvuze uti ubuzima bwanjye bwabayeho ibintu bitangaje. Ni byinshi cyane, ntabwo wenda wabirondora, ariko Maneri hari ibintu bigukora ku mutima ukavuga uti Imana ibi bintu ntabwo bijya bimvamo. Reka mbisangize isi ibyumve. Hari umuntu wenda ushobora kuba nawe wabibayemo nka bitanu byibuze wavuga uti bino bintu kimwe kabiri gatatu kane gatanu ebona kabisa. Nanjye iyo mbyumve sinavuga Mana, I'm speechless. Urakoze cyane. Nijya no kwivuga abantu bagira ngo ni ibindi bitangaje. Icy'ingenzi ni consideration umutima wanjye, uburyo mbiha agaciro n'uburyo mbibona mu kuboko kw'Imana. Wenda mpereye cyane kuri yani kuvuka kwanjye ntabwo ari igitangaza, ariko biraza kuba bimeze nk'ubuhamya. Kuko si n'ubuhamya cyane, twebwe iwacu twavuze turi abana babiri.
ubwo ndavuga ko cyambere cyaje kuye cyane mu vukire yange twavuze turi abahungu babiri ari ngiye mutoya rero ukuvuka kwacu mu rugo ntago byari nk'ubushake bw'ababyeyi bacu cyane kuko batinze kubona urubyaro donc batinze kutubyara ko ndi kwa grand frère n'amateka mama yagiye anganiriza n'umuze nyine akajya tubwira amakuru njye kuvuka mu grand frère yagiye kuvuka harashize imyaka 5 babanye donc bari hibyikwa kunda abantu bose rero bakajya kwivuza bakajya ibintu byose byaranze imyaka 5 babona kubyara grand frère yaje kuvuka mama we kuntu yamwiraga yashakaga abantu yumvaga ko n'umwaka utazagera atarangira gukurikiza umwana donc yumvaga yajya byara buri munsi no buri mwaka akumva yabye kwimbuga afite nk'icyuho gikomeye cyane cy'abana ariko grand frère yaje kuvuka hashize imyaka 4 imyaka 4 nayo ntabwo yabaye mu bushake bwawe juste nyine ari ibintu nabo batazi bagasenga imana nyine imana ikababwira muzabyara bisanzwe birahongaho ngeze aho nanjye ndavuka ku kuvuka kwanjye none usoza igitangazo cya mbere gikomeye nibuka mama niwe ubimbwira bo tuvuka ku kimihurura niho mvuka umunyakigali ntagace neza tuvuga manjye nababwira icyo gihe yego mama yari ari yitegura kumbyara nyine ibihe bigeze byo kuvuka kwanjye mama yari yitega kuri ari byari mu rugo cyane ntabwo byari byinshi cyane bijyanye n'ajya kwa muganga yari afite abatanti ni benshi babaga mu rugo na tante bavukana yari ari mu rugo yumva atari mu cyari cyo kwa muganga aritegura bisanzwe rwose nta kibazo uyu kuri byari mu rugo nk'ibintu bisanzwe kiragiye byari bizwi nyine ariko mu gihe nyine bategereje ibisekwa ngo ntibabivuga n'iki byose haza kuba ka accident ikintu ngo gicupa kimanuka ku kabati hejuru ngo ni igicupa kimeze nk'igiteremusi hari ntabwo njye nkizi neza niko kimbwira ariko ku buryo kiremereye kigwa ku nda kiramubwira kigwa ku nda kikugwa kigwa ni mu nda rero bimutera ubwoba bukomeye cyane ko yahise nagira changement nyine ayo trouble nyinshi birirwa nka bajya kwa muganga yari afashe decision ko byari mu rugo ariko birangira nyine bagiye hashya baragenda nyine n'iki byose ubwo urumva n'igihe cyari kiza kugira ngo mvuke bigoranye bamutwara ku buryo bugoye cyane ku buryo bugoye rero yambwiraga anyereka ko hari amahirwe make ko nshobora kuba nabaho kuko urumva yari yatinze nanangije kuba namanuka mbega ndi muri poze yo kuba navuka bagenda ikubagwaho ava ati nashobora kuba napfuye aho ngaho rero ni ukuri kose urumva ni ikiganiro yampaye ariko nyiha agaciro hari igihe nabwo yarikumbura ubuzima nkabura ntaragera no ku isi iki kintu rero nishimira imana cyane uwo munsi imana agaragaje gukomera kwayo urakoze cyane kukimbaza ntabwo n'abantu bwa mbere hari nakivuze ariko ni igitsika mutima navuga ngo iyo ndi ngenge rero nibuka ibintu byinshi cyane mu mikurire yanjye rero imana yagiye indinda mu buryo bwinshi cyane nari umwana narakubaganaga mu gukora kwanjye narakubaganaga ku buryo byateye impungenge ababyeyi banjye batazi ko nzikurira pe rero mu bintu byinshi nagiye nkora nagiye nurira ibiti nagiye nsimbuka imigunguzi nkavunika kuboko kukagorama ibintu byinshi cyane nigeze mama ngeze kumpa story y'ukuntu nigeze kwihisha mu gatebo ahantu mu gatebo umunsi wose urira yambuze urimo ntuhahiramo gateretse imbere y'umuryango ahantu nyine mu rugo ntabwo nyine ntamazi neza niwe ubimbwiye ndagenda gafata nkiterekaho ngo kuva aho mu masaha nyine ndibaza nicaramo noneho uko nicaye pose nicayemo nanayisinziriramo noneho ubwo papa yari agiye kazi bita nk'umuntu wicaye mu gapani agapani karafashe gafata n'amaguru yanjye ku buryo nabo ntabongere uburyo bwo kwisanzura nyine karambuha nawe urabyumva noneho nticaramo kuva mu masaha yine kuko nari maje kurya bisanzwe nyine ndangije nkajyamo nsinziramo aho ngaho mama yigira mu mirimo ye umunsi urira papa ntabwo yari ahari umunsi urira bigira mu masaha 12 noneho mama we iyo yajyaga nshaka kumva wenda nagiye mu baturanyi kuko tuba dufite abantu benshi b'inshuti duturanye n'iki akumva nagiye kwa runaka noneho rero yagerageza gutuma umukozi ati ngende urebe aho yagiye ugiye kundi kwa runaka mubwira ze burije n'iki byose barashaka barahera
bari kajya kwa runaka bagashaka agahe bantu hose mama tumutwa sarati mwana wandi bicu byose urumva kuko twatura abantu bake mu rugo yafite pitié akuntu nyine nari kumutwa turi ku mutima we cyane arashakisha he bafata grand frère ramukubita ngo ningiwe nagiye rewe ibibazo biravuga ntacyo birumbi none ubiranye papa yaratari yatari ngo zindi mugoro nyine mama kwa buramwica arahangayika arasakuza asa n'uyakiriye ubyo gutanga amatangazo n'iki byose none no nyuma rero ngo byose byarangiye ubwo paniyeza kuza kwandura nyine babika ibintu mu nzu banduru igifindu aho ngarambira ngase agafata nyine yirukumva ko nta mutima afite ibintu byose kubita hejuru agira gute arakayifata gutya nyine igihano kajya ari mu nzu abona amaguru agiye yaradusekeje babona nyine bashinjye situasiyo nyine ubona wari umwana nagutse ariko nari mukubaganya ibirenze abona amaguru agejeje nyine kumubita kuseka kubabara biramunanira yarakakaye gusa niwe wari mukana ajya yibuka arakibuka rwose tukigarukaho kenshi mu kwaganya biragiye ngira bukomeye cyane ajyaga n'uriri utwatsi tugasenyuka nakoraga ibintu byinshi pe byinshi nuko mu kintu turi kumwe ukikimbuza ni ukuri kose ntabwo gisubira muzaba mwifata nkaho wari uneye amatsiko yo kuba ntacyo ukora ngo cyari biteye ubwoba so nubwo kubaga nyuma ngira imana yandinze kenshi abana barakubaga nawe bakimeraho ibintu bishyushye bagashya imana ishimwe ko ntigize nshya ejo bundi umuhungu wanjye yarahiye ufite nk'imyaka ibiri gutyo yisutseho yarimo gusuka igikoma muri teremusi noneho akubaganya uwo arimo kubikora biramucika bimutara ukwaho arashya numvuga burangije mbitane na mwana wanjye arakubagana umuhungu wanjye mukuru nawe arakubagana cyane mbona ari ikintu yankurikije aho ngaho mana yanjye nisaba rero nyine kumuba hafi no kumwitaho ariko nkanabisengera imana juste nzi ko nagiye byambara ariko ubuzima ndabugira ndabufite ndiho so mu mikurire yanjye rero numva iki kintu nacyo nishimiye imana ko imana yabanyemo nanjye uyu munsi ubuzima ndacyabufite kandi meze neza ikindi rero mu mikurire yanjye n'ubundi tugeze muri jenoside yabaye mfite imyaka irindwi hafi umunani naho nagibonye ukuboko kw'imana urumva tujya tuvuga mu mikurire ndibuka turimo tuva ahantu twari turi guhungira ahandi ko nyine umutekano ukuntu wari umeze hari umuntu barashe ari imbere yanjye ndi kumwe na mama ari twarimo kurasa bien sûr ubu nyine bariho barasa n'utwe tumugwaho yari twari mu uniforme turi abantu benshi bamurasira imbere yacu n'abizi no turamunyereraho tugwa imbere ye kwa kundi baturasa kugwa twacu bituma bataturasa kumwe na mama turi hasi mu bintu imana yagiye indindamo akarinda ubuzima bwanjye aho naho ndamatekereza bikandenga ubwo cyo ko zigiye cyane zigiye n'ibirebire ni uburyo bwinshi cyane imana yagiye ku buzima bwanjye cyane ariko nyine imana irinda kugeza uyu munsi ni muzima bo ziri circonstances z'ubuzima hari ibyaba bihiga umuntu ibibazo bitandukanye gutegura ku mugabo kugira gute ni struggle nyinshi umuntu anyuramo ariko nagiye mbona ukuboko kw'imana uyu munsi yavuze ngo ndashima imana rero si uko yankura mu rupfu gusa ngo muri nkuye mu rupfu ahubwo juste ni kunkura muri circonstances biremereye umutima wanjye biremereye umutima wanjye byagiye bibaho byinshi hari ubuhamya bwo kwiga kwanjye hari ubuhamya bwo kurwaza mama arwaye imyaka igera muri 14 n'uyu munsi aracyarwaye sinakubwiye ko grand frère yaje kwitaba imana nsigara n'ingenyine ibyo bintu byose urumva ni struggle nagiye nyuramo zishekinga umutima wanjye nkumva rimwe na rimwe umuntu amarira akaba yaza ko ati ubuzima bumeze bute ariko ndashima ko step z'ubuzima bwose abantu benshi nabo babizi ntabwo bakunda no kubimenya ntibajya ngo mani ni kuntu uteye iki byose ntibajya bamenya ko umuntu ashobora guhura yarahuye n'ibibazo n'iki n'iki ariko shimana ko byose umuntu yabinyuzemo uyu munsi ntawamagaze shimana ku isabukuru yanjye rero imyaka nujuje vraiment nyishimira imana habaye byinshi ku buzima bwanjye ku buryo ngewe n'ikingiranye mu cyuma n'ingenyine umunezero wanjye uri full uba wuzuye shima imana cyane ko yandinze urumva rero yuko ubuzima bw'umuntu buba ari burebure cyane kugira ngo ugire ikiganiro cy'isaha imwe cyangwa se cy'iminota mirongo inani kugira ngo burangize gake bukiye urumva hari udukoryo two mu bwana hari udukoryo nka tubiri wibuka muri segonderi turankome cyane cyane iyo umuntu akora udukoryo twinshi hari udukoryo wibuka muri turankome ntabwo wenda nabaye nk'umuntu
umuntu ugira ubuntu ubetize byinshi kuko nabyo ndetse nivuze cyo amashuri nakunze kuba ndi responsable cyane nakuri muri college du dimanche ngiye wacu dusenga n'iki n'iki aho nageze rero muri secondaire nagiye mu muyobozi w'abandi nakunze kuba umuyobozi wa korali nka umuyobozi wa groupe protestant ibyo bikamfata bigatuma nitwararika ntagira ibintu bidasanzwe nyine wenda biromarikable nyine ko wenda byaba bidasa neza cyangwa iki ariko wenda kuba ukobwa nyine wenda bwagiye bubura kwa abantu basahinda baganira bagira gute ariko nta kidasanzwe gusa ikintu ntabwo nakundaga football nakundaga volley cyane ariko abashuti banjye benshi bagakunda foto bakashaka ngo tujye gukina futu njye nkabananije usibye no kutayishimiye n'ikindi no kujya kwirira byaravunaga umutipe umwe yaraza kunkorera agashya ati ngiye kumwisoma aragenda abanga karere abangamibuye abangamibuye sinabimenya diya arakuzanira ngo ikintu ndumva ndamukomesha yaba naritera hariya nyine urumva ngute nyine nshaka ko dupasanye urumva nabana rero nawe niyo ukomeza kuba igifura cyane nikomeza kuba igifura cyane ikintu mbona akunda futu ariko ntabwo nabura kwereka umuvandimwe ko nta kibazo urumva narirekuye amahirwe nari nambaye inkweto nyine ifunze ariko narababaye nikubise ku ibuye kabisa ndabona ntibarajye nkoze ahubwo urumva nibwo yari ayikwangishije burundu noneho nyine urabyumva noneho ubwo umupira utetse ariyo sobanza kurimo ibuye yesa gutera turamwita barayose mba n'umbiri wiwe ntiyatari ntiyatari ikitwa futu rwose nyine nyirebera hariya nkabyuba ariko ubwo twoga n'utuntu mutwe dutandukanye nyine n'imibanire n'abantu gusa ikintu cyabaye cyiza nyine navuga nta bukuryo bubi bundi ahubwo hagiyeho uburyo bwiza bwo gukorana neza n'abandi bana ku buryo nagiye ngira imyihariko n'abantu twabanaga rimwe na rimwe nkaba mfite ubugurupe ngiye mpagarariye ubugurupe bw'abantu ngenda nka valinga tukaganira ku buzima ntabwo nari nabaye ubuzima bukomeye cyane ariko sinzi ukuntu imana yanyigishije mbasha kubaho ubuzima bushaka gufasha abandi nagiye ngira abantu benshi bagirira icyizere twibugikana tukaganira kamwe ubuzima nkafata umwanya wo kumuganiriza jisite umutima ukaruhuka nibyo bintu byangiraga bizi cyane kuri secondaire sinzi muri turabona ko bimbwiraga meme no muri superior niko byagendaga ariko nabaga bizi cyane no kwita ku bantu icyo cyo rwose pe nyishimiye imana kandi nagiye mbona n'inyungu zacu kugeza uyu munsi hari abana tukiri kumwe tukibana bakiza mu rugo bakiba no mu rugo twagiye tumenyeramo ubwo buzima tukabana gutyo ubuzima kugenda bukomeza kuko ntabwo nari mfite ubushobozi bwo kubafasha jisite umutima wanjye niwo nabahaga mfata umwanya nkamuganiriza nkamuganiriza ubuzima bumeze gutya iyo hano byanze ukora gutya n'iyo byanze burundu wihangana gutya nagiye ngira inshuti zikomeye cyane ibyo byangiraga bisi hamwe no gusenga ubwo n'amasomo bisanzwe nibyo ahanini nitagaho umuntu uteye gutyo numvise umeze gutyo agira igikundiro muri benshi agira igikundiro ku bahungu ariko noneho by'umwihariko bashiki bacu umuntu nk'uwo ngo uteye gutyo ntiwahuye n'ibintu nk'ibyo bya bashiki bacu yewe nahuye nabyo ariko uko kuntu nari nkubwiye nabaye bizi mu bindi bintu cyane kubwo kwirinda ubuhamya bubi nyine kuko ni umuyobozi mpagarariye abandi benshi hatagira ikintu kivamo gituma abandi bacika intege cyangwa se nkasibye umurimo w'imana aho ngaho nirinze cyane kurushaje cyane n'abakobwa coincidence nyinshi n'abakobwa kubera njye imana ribona ni umunyamaranga mutima kwishima guseka no kubabara byose birexpose kuri njye kuko rero niyizi nangaga cyane ko hari ku buryo nakwitwara nabi nkagira ibyo ntakibashije kugarura rero ubwo buzima bwo kuba mpagarariye gurupe nyinshi zisenga n'iki byatumye ngabanya nyine guhura cyane n'abakobwa no kubyitaho cyane kuri kose ndafokasinga ibintu runaka numva kitari iterambere y'amasoko ugomba kwiga nkatanga umusaruro kuko nabwo muri interino nkatanga ntanye amanota meza icyo ni kimwe ikindi cya kabiri iyo imaje nyine mfite nkayigarita kugira ngo ejo batabona amanire yafunze ngo nihari yagize gute bikaba byatanga amakuru mabi rero nyine abakobwa barankundaga ariko nabivuze ngo nahuye nabyo ubona nabyo ntakundi hari nawe yimbwiraga kabisa kabati kibe rwose kabimbwira
ko nyine nkaje kubyo myitwaramo neza ne kumukanga no kugira gute ariko nkambwira nyine uburyo nyine yari mu buvandimwe n'ishuti yanjye nkahita bigira nk'imisanzwe kugira ngo noro cya mutima kwa iyo nzana amaranga mutima ari romantique yari bibaza nawe ndabamukunda yego iyo mikuza byari kuba byagakuze aho nkahita bikuringa ndabona ngo kuri kose uri sister nta kibazo nkahita nshaka byose bituma turangara bigashira niyo strategy nayo mfite kugira ngo ntabashe kugira cyangwa na police muri turonko mahanga wabo byo nta ngo nagutekereza gusa igitangaje nuko uwo tubana uyu munsi mudamu wanjye twakunaniye ku ishuri ndamumenyeye ku ishuri ubwo naho turahagera ariko turaza kuhagera rwose urumva niyo matwi ya mbere nari mfite noneho uburyo byaje kuza noneho byaje kuza bigiye kure kuke noneho ari buze kuba ari buguhitema ariko mbere ko turuze kugera aho ngaho reka turebe noneho ku isabukuru y'abantu because ari ibintu umuntu aba akunda bamukorera hari umuntu udakunda amasiriprize yego wowe nkawe none bimeze bite cyangwa wowe abantu bumva ku isabukuru y'undi noneho uyiha agaciro muri uyu buryo bumva wakora iki ku mwana wawe ku mudamu wawe biba bihagaze reka mbere ku wundi muntu mbere ko ari kuri njyewe nakubwiye ngo nubahangire isabukuru anniversaire cyane ko imbere ngabonane kuruta uko abandi bayubahiriza niho nica nkarekonesa tuvuge nimba wowe Gilbert ufite anniversaire hari ukuntu ndi bubyubahe cyane twaramenyanye kuba narakungutse imana yakuremye kakuma ku munsi wa anniversaire rero niho pfundi niho muzi wo ku munsi w'inshuti yanjye niryo shingiro ry'ibyiza muzi ngo ndavanga ku itariki yanjye urumva rero iki kintu ku wundi muntu wagize anniversaire tuziranye ndabyubaha abashuti banjye barabizi bari no kunyumva ari mfite umuntu dukorana niyo ujya umbwira nyine mba napostinze happy birthday ku bantu batandukanye baza kandi nuko amaniversaire bari bose ubuyazi bose urabamenya bikaba buri wese ko yawe nawe nyimenya yeee urumva ndi umwe nkaba ngenda byubaha nubaha anniversaire z'inshuti zanjye cyane nshobora kuba ntacyo mfite wenda nakukorera ngira ko jiste guhereza umwanya wanjye wenda vraiment nishimira cyane imana yakuremye muri ubu buryo ukaba uriho uyu munsi nkaba nagize umugisha kubona iryo jambo niyo mesaje yonyine niyo nakopiye nkayipestinga iri meaningful niyo marangamutima yanjye ku muntu wanjye wagize anniversaire noneho umwana wanjye umugore wanjye urumva nawe arabyumva birakomeye ibyo ni ibindi kugira ngo tunagire amaniversaire asa n'ahura agiye yigira kuri level 5 cyangwa 5 nkagera premier donc uruvuga ngo ni mu cyumweru kimwe umunsi aba yagize mu cyumweru igikurikiye kuri uwo munsi nanjye bari yanjye ubwo mubigenza mute ejo bundi niko twabikoze kuko noneho hari ikindi umuhungu wanjye donc umuhungu w'imfura avuka mu kwezi kumwe na madamu yego ukurikiye nawe akavuka mu kwezi kumwe nanjye ndabamvuga ku itariki ya mbere ku gatandatu umuhungu wanjye muto akavuka kuri 26/6 mu gihe umuhungu mukuru wanjye avuga kuri 8/5 madamu akavuka kuri 26/5 rero nyine ejo bundi nibwo nagerageje kubikora nsa n'ubihuza kuko mwumva ku feta amplis uziko ntabi kigali umwanya wanjye mutoya dukora ku feta nyine nsanzwe ku murugo abana bose bisangamo madamu yisangamo ubu nanjye nisangamo nyine iba fete ya famiye nawe nubwo nyine ngo ni birthday ya family birthday ariko speciali uyu munsi nyine n'uwanjye babyutse bandirimbira bansanga mu cyumba abana bose bazana amabuji bazana utuntu twose buri wese akazana akanazinkunda banejeje mutoya ntari nabyuka rwose bahise batsanga mu cyumba ndabagera bategura bamenya amazi ariko banyeretse umwanya bampaye umwanya wabo bambwira amagambo meza uyu munsi nishimye bikomeye tongere tugaruke ku buzima bwa Maneri ni Maneri wakuze afite inshingano muri secondaire mu buryo butandukanye utari wibannye ku cyane cyane icyumba cy'urukundo kubera yuko abona wenda byateza ibikomere reka tugere ku munsi noneho uhuye n'umukunzi wawe bimeze bite byari bimeze bite hari ryari bo urakoze ndibuka hari muri secret superior nari ngiye ndi mu preclasse kuri groupe scolaire Merkoma ntabwo mbihisha ko niho twize twabanaga nyine no muri la jepra ari groupe protestant y'abantu basenga rero nahageze mu wa gatanu ahamaze we urumva arangije umwaka umwe mu wa kane ngiye ngira mpagerageje mu wa gatanu meme class turigana nyine turakomeza twanasenga ariko rero nahoze mvuga kuva kare ngo nindega guhe expose ayo marangamutima cyane kugira ngo agire ibyo nangiza rero urumva imyaka ibiri iri kugenda ishira nayo iri kugendamo mukuru kurangiza secondaire umuntu aba yumva yumvamo gake gakeya rero naragize uburyo bukunze kumwa appreciating press ya studio iraza tukora mu Imana yari umuyobozi rero muri korali yari yayoboraga yari dirigeante ukore twa inkuru itwaraje pra tunayibanamo ayoboye nyine abantu benshi batandukanye
kandi basa naho baturuta samuha no no mbaje kwa mbanze kwa appreciating cyane umuyoborere ye responsibility responsibility yari afite kuri abo bantu n'ubupfura bikoranaga ingabona nagasanzwe yari afite Tyson ntoyi kubona kubigaragara ni mutoyi ako abana yoboye n'uko nabyitwaramo abana nagasanzwe kwa ateye ateye bimeze bite bimwara ku mutima ariko akenda tuza urumva kuko yari umuyobozi wanjye nyari nkigera yabanje kunyobora agenda nyuri imbere yanjye kenshi mba namubonaga nanjye rero nza kukwiza mu buyobozi rero bwa korari bw'iki n'iki naho turakorana kenshi mu bifatire imyanzuro rero mu manama menshi twagiye tugirana ni umukobwa yari umukobwa uri sage kabisa umuhanga pe umuhanga noneho hirya y'ibyo ngibyo no mu ishuri twariganaga yari umuhanga yambaye chef 10 twigaga mate fizike imibare yari yumvaga na shimiye iki numva twariganaga kenshi nakunze kumubona cyane Don't come to half on gang. Kona bupo akatwa iwa na kam. Meko wa na akesh. Leo ni ne hamanzo kwa appreciation. Vani ne kuti mani na mo kunza kwa tujuno ni mama zaidi ni njoo kugarita gawicho. Nuni ono tulawe uzito kwenye ndago mo kitu kararika. Kumu gilango na mo kunda bidafiti nyeko na kutoka tu jamiwe. Mose kunda na kupinaji sana zile kuri. Je wani wasafu ni na ingoni sisi ni mepu kwa. Ndamukunde ndamukunda bibazeki ahubwo iyi kumutima wanje ngumva ngiye ndi kumwishimira tuza kuranya ubwo iyo situation ikomeza buri tukana muri we mana wese wabonaga bimeze gute nawe niba tugenda tuganira n'ubwo arabimbwira nawe akimbona yarankunze okay nta bandi wenda se naba bakundaga appreciate we bakamwapresia wenda ubu bagatinyuka bakamubwira mukobwa se ntubizi yarateretswe kenshi akabana cyane cyane je bimbwira hari nawe nagiye menya nyuma ariko nyina rabana pe ubwo ndibuka kandi hari yaje kuruta baro ndako cyo kugeza turangije secondaire barangije 2007 tumaje kurangiza nibwo ni gusa wiretse unyuma gatwa twarangiza habaye uburyo kugena bwo kumenyana mu iwacu dawa gusura ari muri vacance hari umuntu atinge gusura uwanyu warawandangiye n'iki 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 ni nagiye kumusura naza gusura mu rugo ku buryo iwacu ni wabo twatege nta n'umuragira ikintu abwiye nacyo yari kumusura nyine nk'umuntu twiganye ku ishuri twakoranye umurimo w'Imana biraho ngaho kumusura nyine ngo twasuraga n'abandi bose ariko nyine kuri ya papa se yanjye nk'uko biri kose nza kuko biri mutima wanjye hari uko bizagira nkumva wenda ariko nafata icyemezo ariko nkomeza gucecekesha ubwo rero muri 2007 turangije nibwo naje kuryama ndatekereza maje kuba mukuru secondaire irarangiye nkeneye kugira ubuzima bwanjye ngomba kubamo njyewe niteguriye byagenda gute ni gute nabona hari umuntu nabona umukunzi hari umukobwa nabona nakunda noneho ndashakisha ninda gute ngira amaranga umutima we cyane bareka amaze nkuringa down ntangire bushya mbona nta muntu n'umukobwa n'umwe nzi nshobora kubona nakwa appreciating ngo ninjire mu progress mu bwe mu ndagukunda numva sinanabishobora hakomeza kugarukamo nyine kirizina rero maje kumutekerezaho byarakuze nawe ko we aranzi neza nanjye kandi ndamuzi bironyoreye cyane kuba namubwiye kumukunda kandi tugakomezanya kereya ubundi buryo bwo kugira ngo abongere amenye ubwo rero twarangije ishuri ariko ndashaka ngo imaje yaranze nk'umunyeshuri ku ishuri uvuga i Kigali bya bindi byose murashaka gukeka ku muntu ndagira ngo iyo mindset naho ayimprovinga yongere amenye noneho mu rugo iwacu ko ntihera ukuntu umeze umuryango n'iki nkuru buryo agomba kuba yadusura mu rugo nta namwiteguye ntagize gute ari imibereho mu rugo ari mu rugo bye yiki hatana meze neza abone ibyose
aho hose ntaramusaba urukundo ako ndi kumutegura ngira ngo nimubwira muri project ibintu zineze ibyo uri kubikora ubizi yee byo nakoze mbizi nani nimubaza uko azansubiza kubiye gucyanga hoye ariko zawe umutima utazamucira ubanze yumva ari cyo gisubizo cy'icyanyuma cyanyuma atashaka kuzicuza nabikoze n'inshuro hari nk'ebyiri cyangwa eshatu asura cyo nyine kandi ahagira nyine byo n'ishobora iyo as di colleague rwose bisanzwe ariko njye nyifuza ko amenye byose mbashobora ko amenye yabibonye umunsi wa nyuma rero none umutumiye wa ni igikwimubwira abasore batereta ababizi rero buri kubwira umva ko mukunda biragora iyo myaka yose twatumaranye kugira ngo umbwire ngo umva yari nk'amushiki wanjye ubundi twita ngo yari nari twari brother sister bisanzwe rwose n'abantu babibona abana bikunze kumbwira ngo duhindure iyo mibereho n'aho turi muri fiançaye ni ikintu nyine kitari cyoroshye ndamuhamagara kubimubwira mu rugo birananira ndamukandaye mu rugo namwiteguye neza ndamwakira kubimubwira mu rugo sigihe atabiza aho nawumbwira ase ndamubwira gute nsa arayifata gute nkamureba nkabona sinzi ukuntu ari busubize ibintu nk'ibyo ukajya wiha ibisubizo mbega bikoreye nongizaho aho bisa n'ibirangira arasezera amuherekeza ariko tugeze kuri arabi sara agiye gutegera nyine yari akwa posideni ku muhanda kuri ka kazu nyine ana na mbaye imbwa kabisa nese umuntu turazira ntacyo yantwara kandi none kindi cyaka biniteguye yambwira yego cyangwa yo pe nta kibazo numva ku mutima wanjye rwose uzabyakira kubera ko nta gahunda yo kurongora mfite vuba it's just kugira ngo anyemere tugendane kugeza igihe ntazi bizakundira rero aramutse anyangiye afite uburenganzira kandi kuko nawe nambonye namwamenye kumbona nimba ubona ko bitavamo rwose nta kundi byagenda none ubona aka nta mpamvu umva nakozwe ryo gato twigira ku ruhande gatoya nyine tamwe rero none ndatinyuka namwe kuri kose twagiranye ibihe mwibutse ibi twagiye tugirana byo mushimira mwibukira ko twitwaranye byose uburyo mwuba nk'umuyobozi wanjye noneho nireko ko bigeze aho bigeze ndumva bidakwiye ko ukomeza kuba mushiki wanjye ruba nifuza kumera fiance ndashaka kumera fiance tuzabana nk'umugore n'umugabo abantu turahakutse yego abantu badukurikiye ahantu turahakutse kuko hakeneye verisiyo ye y'abadamu nago njya dukundiye ko aba hari yarwaye yarwaye bukira tuzagaruka karibu cyane tugirane ikiganiro Gilbert karibu pe igice cya kabiri kizaba kiryoshye icyo mbizi cyo ahantu dukopiye n'ahantu wari ugiye kumubwira n'uburyo yimubwira n'igihe mwahamaze ndagenda amanota niwe tuzahe nawe akazangira ibindi bintu bitandukanye nta kibazo nakoresha Vaneri at birthday again yeah thank you kuri uyu munsi ariko byanze bikunze hari ikintu ari amagambo akomeye cyangwa se ijambo runaka wabwira mama wakubyara kuri uyu munsi and we have to make sure yuko mama abonye ubutumwa bwawe kuri uyu munsi na papa arahari yego nawe arahari yego hari mama n'ubutumwa noneho nk'ababyeyi yego urakoze cyane kandi nabyanditse kuri Instagram no kuri Facebook kugira mama yangoye unamurebe kandi mama ye kumubwira amagambo kuri uyu munsi birangoye kuko n'umunsi we n'umunsi we uyu munsi ni uwe cyane more than me n'umunsi cyane urabisanisha n'igihe nawe wabonye ubwawe hari mu mbuto iri kukuvamo yego urakoze cyane nahoze nkubwe uko byamugendekeye njya kuvuka uwo munsi sinakivuze ntabwo ngarukaho ndongera ngaruke cyane uburyo nanjye byatugendekeye tujya kubona imfura yacu cyangwa se abana bacu ni ibintu bitoroshye kugira ngo umuntu umwana aboneke ni inzira ndende ni inzira ndende njye nkunda kubibwira abantu bari gushima imana burya gushaka ni kimwe gutwita ni ikindi kubyara ni ikindi kurera ni ikindi kimwe kirihariye buri kimwe kirihariye abatwita bose siko babyara yego iki kintu cyumve abashakanye bose siko batwita yego ababyaye bose nabo ariko barera icyo kintu mfite ubuhamya bw'abantu benshi batandukanye nari buvugire hano hantu ariko ndubaha cyane umumama utwara inda amezi icyenda kugeza abyaye akabona umwana njyewe madamu amukorera operasiyo turi kumwe ndabizi porosesi yose ndayizi ubwo buzima how is painful ndabizi rero mama wanjye uyu munsi kumubwira kugira amagambo mubwira birakomeye ariko biranumvikana mama akimara kumbyara cyangwa se ukuntu twakuze mbona ndi mu maboko ya mama
yagize umwanya ukomeye cyane wo kunyitaho kuruta nge numva ko mama yakoze kuruta abandi babyeyi ntabwo wenda zaba ariko nabigenza ubwo ni kompanyi nge nanjye n'abana banjye ariko mama yambereye umugisha ukomeye yakoze maximum nkuko rekubwiye kare uyu munsi amaze imyaka 14 arwaye nubu nabaye umugabo ufite abana babiri mama iteka ryose ahora anyereka uburyo ari umubyeyi wanjye hari ibintu byinshi ingero nyinshi naguha mama niyo mbyaye ntagatinya kumpemba kandi ataje kuko atabasha kugenda akorganiza gahunda yo kumpemba tujuru akakomeza kunyereka ko ari akiri umubyeyi kugeza uyu munsi ibyo ntabwo ushaka kubyibagirwa ntakunda kwibagirwa rwose urumva ko hari ibyo yakakwiye kwirengagiza akabireka ariko mama uyu munsi ndagushimiye ko uri umubyeyi wanjye mwiza cyane papa wanjye nawe ndamushimira cyane uburyo twarezwe ibyo twakuze ikintu kimeze nk'icyubahiro cya famiye baragikipinze cyane papa akamenya umutekano wacu kugeza uyu munsi kandi ikindi mushimira akomeza kwihanganira mama ararwaye ubugwayi butuma atabasha kugenda iyo ubwo rugamba nabwo papa ari kugeragerezwamo nawe ntabwo nabura kumushimira umubyeyi mwiza cyane so ababyeyi kuri uyu munsi ukomeye cyane kuri uyu munsi ni wanyu niwo batuye nabo tuye ababyeyi banjye hari nabo nita ababyeyi banjye ba pare n'abandi batandukanye mwese uyu munsi nabo tuye pe ni umunsi ukomeye ku bwanyu ubuzima bwanyu umunsi birakomeye ndashimana ku bw'ibyinshi cyane ngezeho ni ukuri kose uyu munsi by'imana yankoreye birenze ubwenge bwanjye ntabwo bingana n'uko ngiye imana natekerezaga uwo ndi uyu munsi mbona imana yambeshe ubuzima navuga butamwiriye ariko burenze uko nabitekerezaga nabitekerezaga imana rero uko kunagiye yajustinga akantu ku kandi uyu munsi kugira ngo mbe ndi ubuzima bunejeje rwose I appreciate imana ni nziza cyane mbere yuko turi buze gusoza hari akantu ndi bushake amagorano urayaza yego urayaza ndi kukubwira karoroshye byatari karoroshye byatari uragasubira kubona amagorano nyine birumvikana ko atoroshye uragasubira ni ukuvuga gusa ngo aka kana ndaka ubwo ni ibintu ntiyarutse aka kana ndakazi ni akamu ka kanyamugenga aka kana ndakazi ni aka kamu ka reka nsubire aka kana ndakazi ni aka kamu nawe kumenya ko byakunaniye aka kana ndakazi ni aka munyanene uwo muntu w'inyuma naramwibagiwe aka kana ndakazi ni akamu ka kanyamugenga aka kana ndakazi ni akamu ka kanyamugenga aka kana ndakazi ni akamu noneho karakunaniye neza neza usubiramo noneho nimwe nitonde aka kana ndakazi ni akamu ka kanyamugenga aka kana ndakazi ni akamu ka yamanitse cyangwa ureke mvuge nitonze uwo mugenga wanyu bari kure ni kugira ngo mwibagire kandi ari kuguha n'akantu rero aka kandi ndakazi ni akamu ka kanyamugenga we kanyamugenga aka kandi ndakazi ni akamu ka kanyamugenga iryo zina riragoye bana yes yes hanyuma rero ndagushimiye cyane Maneri tuzagaruka kandi vuba ni karibu cyane rwose ndabashije gukunda abashyitsi twishimye cyane kugera aha ngaha isabukuru nziza murakoze cyane ndishimye cyane Imana ihe umugisha yes yes.